Hanyuma Kevin, urumva kubyukira muri sala ari wo mushimo. Yewe sinzi pe njya nkurebukantera ubwo umwana utashaka gukora era mwana wanje ingufu zanjye n'imbaraga mfite zishobora kuba zimbeshejeho n'ubwo wari umwana umwe ukaba unsiza ariko nza hariya mu nzu harimo agafu hari utunyobwa mu gakoroboyi nzafata nshesha mu isekuru ubuzima bukomeze usuje kwiyongera ku ngegera izo mfite hano izo ntizihagize abandi babandi birirwa birirwa bagenda biba biba uturutse teruvaye cyo muri televiziyo koko. Ubu nta kindi kintu ushobora gukora hano. Ako se mama. Uburagira ngo nkore iki koko? Uragira ngo nkore pinzo bashiki banje nibahari. Ubusuragira ngo mbyuke koko nozi ibyombo. Ubusuragira ngo mbyuke nk'uburenze kugira ngo ubone ko nakoze. Mama koko uragira ngo nkore iki? Hanyuma Kevin, urumva kubyukira muri sala ari wo mushinga? Urumva kubyuka ureba ama televiziyo ari wo mushinga? Yewe sinzi pe njya nkurebukantera ubwo umwana utashaka gukora ako bura mama gose nawe sinzi ikintu kiba kiguteye kubyo kuvuga gutyo rwose kandi agatsinda kuba intandaro yo kubimbura mukora ubona nta n'ikintu wibwira pe abandi basore duhura bacacana birukanga bajya gushaka uko bashakisha icyo bakora ariko wese ngo byo gukora pe kashwe ngo byo kasigira utarakashwe mana nyagasani sinzi icyo gukora rwose ariko mama ubukoko imyaka ibiri nayitaruzura neza maze nsoje kwiga ubu ni bitumye ko kumbwira gutyo kuko kuburyo utangiye no kuginyurira ngo abandi basore ngo bavyuka ngo bajya mu mirimo ngo bavyuka bajya gukora mama cyangwa warandambe oya suka kukuramirwa Kevin ariko nawe tekereza koko nzakumenyera isabune nkumenyera inkweto ejo mucikopa nicika umbwire ngo mama gera hino ugira icyo nkorera urumva ko kuri kwerekeza he Kevin amaherezo yawe urumva ara yahe karango bashobora guceceka mu kuganira ariko ma uracyafata umwanya kuri Kevin ubwo koko unaguhona ko yaturuhombeye sha uragowe ariko mama urabona ukuntu ubuneje ko ari agashinzi nibe nanjye nabyutse kare ndazinjira muri sonde ya televiziyo ubuse ko siko kakibyuka ubuse kakoze kubyuka ukavuga se ngo wazindutse njyewe nubwo nari ndyamye ugira ngo hari icyo wandushije wari ugaramya utuzi wavomye se ngo nkorupe wavomye ngo noze ibyombo wazindutse ukora iki kuri utwa nanjye wari uryana ahubwo ni ukuri njye mbabajwe n'umugore uzashaka ntugira ngo uri kumwe na mama na we nakuvuna ubundi si by'abagore nzashaka kabiza nyagati ubundi bira kareba wabona ko abagatereta bakigona bazabyuka ejo bazabyuka ejo ese ubundi baramutse babyutse ejo baraye mu kazi ibyo bikureba hiki komeza ugarame nguri kwishinga wa garama se mama ni yakize nzarya ibyo yakoreye nange nzanundi he he hanyuma we Kevin nawe nyiranduse mu mpereze sakoshi yanjye yarimo amafaranga n'indangamuntu nimwe babiri tubana muri iyi nzu ndavuze ngo mare kabiri sakoshi yanjye iri hano kabiguye ndakubwiye ngo nimugire vuba vuba n'umunza muri risukari uburyo wambaga neza sakoshi mama yego ako mama urihirwa ubaza umuntu nakazagira byuka garamyanga none ngo isakoshi wabuze yarimo amafaranga urumva yahirwa se zira telefone ziguri cyo nimunza muri risukari ndavuze ngo mbane sakoshi hano eh shatse kuvuga ko ninje amafaranga mama ninde wundi wayatwaye ariko reka mbatega mbatwimbumve dio mama mukobwa wawe bimubaze ni mu byamasha kwesha bireba wewe ndahara yishije kaka wangu kimwe kazi shinguka mu nabo mereza kakapo kanje n'amafaranga yarari mu nshaka kujya ku kazi kandi niba bishaka ibyo turaba babiri tujye guserera ngaho
Bazuram koga yene we mbona mwirirwa nasinzije n'ibyo mwa munapa. Ariko Kevin, nakwihanganiye kuva kera. Ariko ubu noneho ndarambiwe. Ugeze no ku mafaranga? Mama, noneho mwimbonerana, noneho mwimbonerana aho bintu bigeze. Mwimbonerana. Mama, ubu ngubu noneho ko mbabiri wanyu mugeze no mutangira kunyita injagira n'umujura. Mama, mumbabarire mwimbonerana. Nje ntago niba ntago ndu umujura. Mumbabarire mwimbonerana ngo nuko nabiwoye kuva kare. Ibigeze ku mafaranga aho noneho bihindura isura. Ntabwo ndumujura ntabwo nakwibye amafaranga uyabaze mushiki wanje niho niruga mbona gufitisha koshe Mama ramuka rero naringiye kirengo urabona ko ibintu bimeze nabi ndashaka kujya guhiga imibereho Kigali areba ko ntabona udufaranga natwe tukiteza imbere. Mwana wanjye rero ibyo simbyanze. Urazi yuko mu minsi ya kera twebwe mu ivuka ryacu no mu ibyiruka ryacu twarahingaga imirimo ikera, tugahinga, tugahunika mu bigega, tugahunika mu mitiba mu nzu. None ubu ngubu iki gihe ibintu byabaye bibi byarahindutse, izuba ryaravuye. Abantu bose urabona ko ari ukurya bivuye hanze. Mama ndabibona. Ubwo rero ugiye kugenda ntacyo reka nkuha agahamba kaguherekeza hanyuma uzaze akanagatike nguhaye mwana wanjye ariko uzayimbuke ko usize ndi umukecuru. Mama ndabizi ndabizi ubuzima twari tubayemo ndabuzi nzakora igishoboka cyose uhahe ironke hanyuma uzagaruke kureba gusisi. Mama nzabikora kandi uruhare rwawe wararumpaye nanjye ubu harageze ngo nanjye nkwiteho nanjye ngire ikintu nakumarira. Ariko se mama ndabishimye ko uyamaye ubu se wowe usigaranye ikiko? Yewe njyewe rero nta kibazo mfite. Ikibazo n'icyo wowe uwo mwana mutoya ugiye gushaka ubuzima kugira ngo ejo uzajye muri uzagere kuri Rwanda rw'ejo. Jyewe mu nzu hariya mpafite agafu, mpafite utunyobwa rwose ndiharangana ntose kure hanyuma nawe uzagende wibuke kusize umukecuru inyuma n'ubundi nta bushobozi yari afite. Mama ndabyumva gusa nyine ndabizi ko bigoye gusa ndagusezeranya ko nzakoresha uko nshoboye ndebe uko twava muri ubu buzima. Yego mwana wanjye uzagere do iyi nzu igiye gusenyuka. Reba ahantu hose inzu yararangiye inzugi nta rwugi dufite. Mama ndabibona ntacyo mba ntabona amaje kuba umuntu mukuru. Ugende kubera ko ugiye gukorera udufaranga wowe uri umwana mutoya. Uzamenye ko umukecuru umusize ahantu hato hadakinze. Inzu ntaga ishonika ariho ndabizi maje kuba mukuru. Umaze gukura mwana wanjye uzahahe uronke uzagaruke amahoro. Mwana wanjye rero ufashe urugendo ugiye i Kigali. Ubwo ugiye i Kigali uzagenda amahoro kandi uzagaruka ndi. Mama namwe musigarane. Mama musigara amahoro. Ugira urugendo rwiza. Kandi muzadusengere. Imana ikomeze kuguherekeza igushyigikire ikugezeyo amahoro. Yego mama. Imana ishimwe tuzabona Imana ikugarura. Musigara amahoro namwe. Yego. Babiri tubana hano mu nzu murambira kwa gakapu kanjye kagiye he umva nta magambo menshi shaka.
cyawe ndakize noneho pe derigeye nabereye umufungo ngana gutya noneho umukecuru inyo umukecuru arasiga yasenga kabisa cha ahantu batigango umufungo ngana gutya sarore umukecuru agize imana amenye arasiga yasenga. Shaka baranyingura kumufaranga ngufite ndajya restaurant nta kibazo cy'inzara ndi bugire. Icyo nababwira cyo nta muntu ndyamana uyu munsi ntarabona amafaranga yanjye n'ibyangombwa byanjye nta muntu ushyirimo no kuziko ntarabibona. Icyanze cy'uyu munsi ni munzamurira isukari nta ukiri hano kuziko nta burya ntarabona amafaranga yanjye n'ibyangombwa. Akosa abantu ba hano badafungura ibipangu byabo njye nahereye nk'umuhanga mbone n'umuntu nkingurira. Ariko uyu musore rero hameze nka kagafunyika ka kabutindi barenze urugo kakagaruka kutagenda bite byawe ni ukuri mbabare ngubabare se ngubabare iki kora kubwiye ko nta kazi gahari ndabona kubyumva byanze ndabyanze se nakubwiye ngo nta kazi gahari wegerageza utambuka utahe nta kazi kari hano ariko ntunesha umutwe ntunzamurira isukari basi mbere yuko ngenda ntago nzi gusoma ariko nsobanurira ngusomere ibiki se kandi bitabugendana n'ibisomo iki kandi uyu muntu wabumuzi ariko se wa musore we
Komba numese aka kagapfunyika kakabutindi barenze urugo kakagaruka. Ko ngubwira ngo ugende ko nakazi gahari ukabujyagaza kurakora. Mabura basi nsomera ibintu kuko nge nabo nzi. Ibiki se ngo usomera cyo ngo. Nese uyu muntu uramuzi. Ugende. Ye. Muhurura murora. Eh kabaye. Uyu sije we.